muhango wa kera u Rwanda rukibaho, kuvuga mu mihango y'u Rwanda ikomeye habagaho kwimika nk'umwami, ariko umuhango wa kabiri ukomeye wa kabiri wari umuganura. Iyo uvuga umuganura uba uvuga ubuzima bw'Abanyarwanda, uba uvuga kubaho kwabo, uba uvuga umusaruro. Kera rero umusaruro wari ushingiye ku bworozi n'ubuhinzi, ibyo bikaba ari ibintu bizwi bimenyerewe, ariko muri iki gihe umusaruro wafashe indi ntera. Twese turasarura, abakozi, abahinzi, aborozi, ababoshyi, abagurisha ibintu by'umuco, iby'ikoranabuhanga, ibi bya murandasi byaje, byose ibyo ni umusaruro. Noneho rero bikadusaba ko igihe tugezemo tubishyira hamwe, tubishakisha, bikamenyekana, noneho buri wese mu rwego arimo akamurika ibyo afite. Nicyo gituma nk'ubu dufite kuva ejo iby'umuco byari biri mu muhanda, n'iriya karnavale mwabonye y'umutambagiro mu mujyi wa Kigali, ahantu henshi mu bice byinshi bitandukanye by'umujyi, aho hose kwari gukangurira Abanyarwanda ngo tujye tumenya kwishimira n'ibyiza dufite mu muco wacu. Buriya wari umunsi mukuru ukomeye, wari umunsi wo kuganira, buriya ni nacyo gituma muri iki gihe tubiha indi ntera yo kuvuga ngo nibibe ku rwego rw'igihugu, nibibe ku rwego rw'umudugudu no mu buyobozi bw'ibanze, kugira ngo abantu baganire, barebe ibyo bejeje, ibyo bagezeho kandi bari barihayeho, abana baganire n'ababyeyi, noneho bihe gahunda y'undi mwaka. Icyo gihe abasaruraga bazanaga mu bitebo, mu nkoko, mu byibo n'iki, bakaza gusaba umwami umugisha. Iyo wagendaga warabibonaga, akaza agakoraho, mbese wari umuhango wo kuvuga ngo turabashimye ariko kandi mukomerezaho, niko bamurikaga. Ndibwira ko ni Nyanza bari bubigarukeho kubigaragaza, ni nk'umukino kwerekana uko byari bimeze icyo gihe. Umuganura ubwawo ni umuco nyarwanda, kandi umuco nyarwanda ushingiye ku bintu bigira Abanyarwanda, bibaha isura yabo y'Abanyarwanda. Icyo ukoze cyose bakavuga bati bariya n'Abanyarwanda. Nk'umuganura rero kutawukora cyangwa kutawugarura mu muco wacu muri iki gihe, ni umuco wari waribagiranye kuko wari waracitse kuva mu 1931, aho u Rwanda rufatiye undi murongo bishingiye ku myemerere ya gikristo, bishingiye ku bukoloni, ibyo bintu byose byarahindutse. Byafashwe nk'ikintu kidakwiye kwitabwaho, nk'ikintu kidakwiye guhabwa agaciro, ariko ni impamvu z'uko icyo gihe ubwami nabwo bari babutesheje agaciro. Ibyari bijyanye n'ubwami byagiye byose, ariko ubwami ntabwo ari ubunyarwanda, Abanyarwanda barahari. Ni ukuvuga ngo turebe ibyiza by'iwacu tubigarure, kuko bigize icyo bitubwira, bigize no kutwubaka. Ubutumwa twaha Abanyarwanda cya mbere ni ukwitabira iki gikorwa kuko ari icyacu twese, tukamenya ko muri uyu mwaka umuganura ufite insanganyamatsiko tuvuga ko ari umuganura inkingi yo kwigira. Kwigira ni umuco uhuye n'uyu muganura, kuko iyo dusaruye tukicara tukaganira ku byo tumaze umwaka wose dukora, twicaye nk'umuryango. Ubu ndavuga umuryango w'ababyeyi n'abana, kuganira ku byo bagezeho, kuko muri uko kuganira ni nk'igenamigambi turiho tureba. Tumaze umwaka dukora ibyo dukoze tukaba tubigezeho ni ibihe, ibyo tutagezeho kuki tutabigezeho. Uko kuganira rero kutwinjizamo wa muco, ugarura wa muco wari waratakaye kuva kera wo kugira igenamigambi, kuko uwo munsi nanone tugira igenamigambi ry'umwaka ukurikiye. Icyo gihe rero tuba twitojwe umuco wo guhora twiteguye kandi turibwira ko ari byiza.